Oya, fungura, fungura ibibazo usubize, ntabwo biteye ubwoba, siko bimeze? None se nutigira aha ngaha uzigira hehe? Nk'ubu ngubu ngiye kugusobanurira ku byerekeranye na article défini na article indéfini, ariko iyo udafungura bino bibazo ntabwo wari gupfa ubimenya. Byibuze ubwo wabifunguye, reka nkusobanurire kugira ngo unabone n'uburyo bwo gusubiza bino bibazo, kandi nawe wumve ko byibuze usobanukiwe, umenye n'impamvu icyo gisubizo uraba ugishize aho ngaho. Gusa ntacyo bitwaye, nyuma y'uko wabonye ibisubizo tayari wabishyira muri comment tukigana muri rusange. Ikintu cya mbere ugomba kumenya ni uko article indéfini, yaba ino a cyangwa une n'ubwinshi bwayo des, bisobanura kimwe mu bindi bintu, ariko icyo kintu kikaba kitazwi. Turikumvikana? Ni ukuvuga ngo ni ikintu umuntu avuze ariko abantu ari kukibwira batakizi, cyangwa se nta makuru bagifiteho, batakizi neza. Ushobora kuvuga ngo nambaye ishati, ntabwo iyo shati ntibayizi. Ubwo niba uri kuvuga ngo nambaye ishati, ubwo ntabwo iyo shati ntabwo bazi iyo ariyo, byasaba kubanza kubasobanurira. Ubwo icyo gihe wakoresha article indéfini. Urugero wenda muri buze kubibona aho ngaho, urugero nshobora kuvuga ngo "Il chante un couple de pigeons." Urumva? Ni ukuvuga ngo yaguze inuma ebyiri, siko bimeze? Yaguze inuma ebyiri. Mu by'ukuri izo numa urazizi? Ese izo numa uzi izindi numa zavuyemo? Icyo gihe rero, kubera ko ndimo mvuga ikintu abantu batazi, naguze inuma ebyiri ariko izo numa abantu ntabwo bazizi, icyo gihe nakoresha article indéfini, siko bimeze? Hanyuma noneho reka tujye kuri article défini. Tugira le, tukagira la, tukagira na les, ubwinshi bwazo. Hano ikintu cya mbere ugomba kumenya ni uko iyo ikintu kizwi cyangwa se cyavuzwe, icyo gihe wakoresha article défini. Kubera iki? Urugero, niba twari turi kuvuga ku ikayi, ubwo ninongera kugaruka kuri ya kayi, tayari ndaza gukoresha article défini, kubera ko n'ubundi iyo kayi abantu turi kuvugana nabo barayizi, twahoze tunayivugaho, siko bimeze? Aha wenda nk'urugero rwumvikana, kanguhe urugero kugira ngo ubyumve, nuba uri kuvuga bitazagucanga cyangwa se utazabura uburyo ubivugamo ukumva biragucanze. Dore itandukaniro rigifatika neza. Urugero rwa article défini: "Dans la mémoire qu'il y a écrite." Ni ukuvuga ngo mu gitabo handitse. Iyo bavuze ngo mu gitabo handitse, ni ukuvuga ngo icyo gitabo kigomba kuba kiriho kandi kinazwi. Ntabwo cyaba ari igitabo kitazwi, kitanariho, ngo uvuge ngo mu gitabo handitswe. Handitswe mu kihe gitabo? Niba mvuze ngo mu gitabo handitswe, ubwo icyo gitabo kirazwi, icyo gihe nakoresha article défini, siko bimeze? Cyangwa se reka nkuhe urundi rugero. Ushobora kuvuga ngo "Est-ce que la foudre qui incendia l'église?" Ese inkuba niyo yateje inkongi urusengero? Ni ukuvuga ngo icyo gihe icyo kibazo nkubajije, ese inkuba niyo yateje inkongi urusengero, bishatse kuvuga ngo iyo nkuba tuyiziranyeho, iyo nkuba irazwi, yabaye, ni ibintu byumvikana, cyangwa se n'iyo nkongi y'urusengero nayo yaba yabaye tukaba tuyiziranyeho. Icyo gihe rero ukoresha article défini. Nizeye ko rwose nta muntu ibi bintu biri buze kunanira, kandi icy'ingenzi wafata ni uko niba icyo ugiye kuvuga cyangwa se kwandika abantu ubwira bakizi, ntaribi rwose, jya ukoresha article défini. Ariko niba uzi ko ibintu ugiye kuvuga biraheza mu ruhirahiro abantu, n'ubundi batarahita bamenya ibyo ari byo, koresha article. Indéfini. Ngo mugerageze.